Chuti. Zinyombya TV, twenge kwasuza. Uyu munsi twagarutse ndi kumwe n'umuvandimwe Ibra. Icyo tugiye kubageza uyu munsi rero. Bitandukanye ibyo tujya tubagezaho. Twaje tuje kubereka technique. Hajya nzinge tubereka. Turabereka technique ebyiri. Ebyiri. Kuko kwiga no guhozaho ni étape par étape. Tujye kubigisha uburyo bakirwanaho mu muhanda mu gihe bahuye n'ikibazo batatekereza ko cyawe. Siko twemeze. Ariko nago turi kubigisha kurwana, aho turi kubigisha kwirwanaho. Ah, self defense. Yes, twibuke ko umuntu yo umurwanyije cyangwa ukamuva amaboko ushaka kwirukanka. Ni wowe beshya ukajya umuntu wangiza uzabihana. Uzabihanirwa kwa. Bazagufunga. Dufite ribu. Okay. So rwango rero nago turi kwigisha abantu kurwana, aho turi kwigisha umuntu uburyo akwijyana. Yakwivana amaboko yibagize banabi akaba yagira ate yahunga. Sibyo? Okay. Zimwe muri izi technique tugiye kugaragaza ni igihe uzahura n'umuntu akagufata kaca kwambura ibintu byawe, ni igihe azagufata amashati mukafatana amashati imyenda igacika, ariko ibyo ntabwo ari byo dukeneye. Turagira ngo tube ku buryo muzajya mubikora mwirwanaho mu buryo bwiza kandi nta kibazo kibayeho, ukamusigira isomo nawe akasigara abitekerezaho. Wow, urakoze. Mbere byose rero ntekereza yuko hari umuntu ushobora kuba ageze kwica no bwa mbere ategereza ko subscribe cyangwa se ategereza dukurikira. Reka tubitange tubibwira. Ok, ngiye tuvugana nitwa Harerimana Apollinaire. Ni nitwa Kayihura Ibrahim. Tupfa reka nicyo. Ibrahim rero akazi na kawe ugiye gutwereka ku buryo tugiye gufasha abadukurikirana kuri uyu munsi. Ok. Uburyo bwa mbere umuntu ashobora kujya inyuma aramfata mu ijosi. Mu ijosi? Catch, iyo bita catch. Washya. Niba ari catch gutya, hano urabona ni mu ngoto yafashe. Aho kugira ubikore neza, uragira ijosi ryawe gutya, ugira uhumeke neza. Umaze guhumeka neza wamufashe gutya, dufite hano inkokora. Iraza hano mu rubavu. Iyo ukubise mu rubavu arababara, yamara kubabara uraprofita. Do ufite akaguru hano ke urakubita cyangwa se ukamupfukamaho isura ukayangiza urahondagura, ariko ibi ntabwo ari ngombwa. Tekinike ya mbere ufite igikoni wajyaho ninduza niyibuye. Okay, sorry. Tekinike ya kabiri hagarara hari imbere. Tekinike ya kabiri uraza uramfata hano mu ijosi amashati rekti. Ibi ntabwo tubikeneye, hari igihe umuntu agufata nawe ugakenera kumufata mukagundagurana imyenda igacika, ariko oya ntabwo ari ibi dukeneye. Nk'umuntu ufite self defense uritabara gutya, uramureka uce bugufi, ufata akaboko ke wiyoroshye, hanyuma nufata akaboko ke uraza ugakarage gutya. Urabona uku nguku arimo arababara. Mu kubabara kwe hari ibindi ushobora gukora utamuvuniye akaboko. Aha ngaha dore dufite akaguru ushobora kukazana gutya. Iyo ukazanye gutya ahita amanuka. Nawe ahakubita akababara, ariko ubwo ni ubwo na hano ahakubita. Iyo izo ni tekinike zari zikubiyemo mwaba muri self defense twashaka kubereka. Murakoze. Chez, mais c'est vite. Ma cour.
Je ne sais pas si tu es un homme.